Wari uzi ko inuza Yampano azi gucuranga gitari? Yampano. Yajyaga yiducurangira akiri umuyede, yazaga mu gipangu kuyiducurangira. Eh, azi gucuranga gitari. Yampano nari ngiye kumumanaginga, dutashye nyiba umureti mpita mureka. Umva, Yampano ikibazo agira, iyo ari kuri stage ameze nk'umuntu ukonje. Ntabwo mbega we azi gukubita bwa budansi bwo kugira nyine gushyushya, kugira gute, ariko kuririmba, bro, ni igikoko. Ngo Kevin Kade ngo ni urugero rumwe ngo na Kuririmba naho ni igihindi waraye. Ninde? Ngo Kevin Ubyanditseho? Kade. Ngo ni urugero rwiza. Ngo nka Nyarudindiri ngo babyina kimwe. Nasa ujya ubona ko babyina kimwe? Ibi byana ni ibigome, ngo ni nka Nyarudindiri. Ukuntu bajya bitera bakikubita hasi bose. Nyarudindiri uramuzi? Nyarudindi. Nyarudindiri ndakazi ka Nyarudindiri karasetsa. Kamwe gakubita akabuno. Hamwe na Sirasi nibo bantu babyina kimwe. None ngo Kevin Kade ngo nawe ngo ni uko nguko. Ariko GP, byagenze gute? Wari wangotesheje wa kintu. Aba nawe ukuntu inkuru ugatwera. JP amaze gukura bitatu none atangiye kwibagirwa. Wese kandi. Yahise aryoherwa n'inkuru. Nahakwamiye. Ngo Taifa yabaye impuguke mu muziki se kandi? Njyewe rega hose mba ndi. Ariko ino channel isigaye igaburira abantu kuri Za hapa na pa. Entertainment Uziko yose YouTube mba yose mpabaye. YouTube yose Ubuse yuzuyeho aha ngaha. Mu muziki hari umuntu wagira icyo ambeshya? Ejo Shaddyboo amamagare. Byagorana kabisa. Ejo Shaddyboo ampamagare avuge ngo naramututse, ngo sinagututse, ngo iki, ngo ibaze ngo ngiye ngo kugira ngo nyitenge impuguke nawe se nyine nagututse, ngo nagututse nyine kandi warasesenguye ibintu byawe ukabishyira no mu Cyongereza rwose nk'impuguke, ngo no, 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 ngo impuguke, ngo uzajye uhita ngo bayakango nabanza ngo ngiye ngo ntabwo ndi impuguke. Ndamwaye mwuka byara izina ryari ryiza, murimo muragenda muryiyambura mute? Hmm? Uze kumumbwira uti biti impuguke Shaddyboo. Ngo ntabwo arishaka. Ni impuguke cyane. Shaddyboo ni Nk'impuguke. Shaddyboo amaze kwisazira. Ariko uko bwiza nuko bukeye ijambo impuguke rigenda rifata agaciro gateye ubwoba. Iyo umuntu akwise impuguke utuhungira kure. Uhita wumva harimo akantu ka tena. Umuntu bita Kevin Kade yararirimbye ngo aramutatamura. Ndamutatata. Muzambwire n'uwo yacumbagije basi. Umwe wari ugiye mbere yo kumufungisha. Kumutatamura. Hari uwari ugiye kubafungisha. Uriya mwana bamwitaga Raziya. Asigaye aba muri Nigeria, yabaye igikuki. Ariko yarananutse sha uriya mwana egegege. Ariko ngo abana baramu Kevin Kade n'umuntu bita ngo Davis D baramutabuye koko. Wamutambitse wa tembo. Bikomeye kabisa. Buriya abantu bose barizabiraga ngo yari kibakwire. Uriya mwana. Uribuka indirimbo ya Ntuza, niba ari Fireman uririmbamo ngo uwo kibakwire, ngo yari sinzi ngo yaragize ati ngo iyo ndirimbo yitwa ngo ukira Ntuza, ya ndirimbo ya Mashomampa yitwa ngo iki? Mashomampa akarenza umunwa de. Ibyanjye. Mashomampa. Ndabizi. Si yo se akarenza umunwa de Mashomampa? Akaruhije ihamagara diplomate, si yo se? Ibyanjye ndabizi niga. Hirya barasopa, hino barapusha. Iyo ni babiri ku rutonde. Babiri ku rutonde. Siko Taifa nari mubaya ku ndirimbo. Ako tayi wa mugani, ejo uzi ko ejo ari nabwo numvise indirimbo za ba Dudubaya, avuga indirimbo za ba Dudubaya akanarapuwa. Ngende muberega mu njyewe indirimbo ubundi nari nzi ko ngiye nzikorera ibintu bigendanye na Ntuza. Entertainment. Ariko impuguke nka ba batarabari b'imiziki. Nzi ukuntu nciye kuri YouTube, kuri Instagram, mbona ngo Mico ngo yatandukanye n'umugore. Kabiri se? Ni ibya nyabyo se? Sinzi nimba ari prank, ko ari umugore we postinze kuri Instagram ye. Mico se yarakibagamo? Mico se yarakibagamo umugore? Mico babanaga, akundaga kujya na live wumva umugore ari kuvuga n'abana. Ariko dira ari mu cyayi. Jewe Twiza. Yo. Abantu nibatapinge screen byibura hariya tugire nk'ibihumbi 100 na. Guys, mutapinge screen, mutapinge screen. Uzi ko tutajya uzi ko tutajya turenza, uzi ko tutajya turenza intuza kwe. Uzi ko tura Mureke byibura tuzamure iriya mibare wa. Guys, mureke tuzamure iriya mibare n'ubundi wa mugani. Abantu baraza bakicara ntibatapinge. Buri gihe uzi ko dukorera muri mwatsi. Ejo rero naragiye ahantu Taifa, ngiye kwinywera ububyeri. Mbasanga impuguke zimbwira ukuntu ngo ziba zidukurikirana tanu kwa tanu ngo tuzikorere umunsi. Zina yama mu ntoki kabisa, ariko zirambwira ngo umuntu bita Taifa ngo uzi ko urugamba agera kuri radiyo ngo agifite, ngo ubu ngubu yakubye nka gatatu. Ko zitansukumira. Iyi mpuguke ndaza kuzikubwira ngo ebane TikTok zayimukiyeho mu kazi aho ziba ziri, ngo ziba zacometse zigenda ziyumvira gake gake. Noneho ngo iyo haje umutangabuhamya, oh, ngo nibwo noneho zitereka ku rushinge neza neza. Na wa mama ndakunda Ariko gukurikira. Ejo wahombye ibintu byanyuze iwawe. Wumva hanyuze ikintu cy'amababa kirabanza cyanga kuva muri screen, kigura 34,000 by'amakoyini, ngo nicyo gikurikira universe. Reka. Ese bagihaye nde kandi? Hari umukobwa bamugejeje ku 81,000. Yodasi se bagihaye? Kandi abihabwa n'umuntu umwe. Oya, nuwo bita ya ni Orasiri niba babihaga, kandi abihabwa n'umuntu umwe uyu. Wa mukobwa bita Vira. Wamubonye Sherifu impuguke? Impuguke. Sharifu nawe mwamwise impuguke. Nawe hari ukuntu ajya asobanura. Icyakora impuguke noneho wanyeretse ndaseka ndapfa, ni impuguke Patos. Oh. Patos ni impuguke. Uzi ko iriya boro ya Patos njyewe yayimbwiye imyaka 3 ishize ukuntu bamwibye, ariko arongera akibagirwa akambwira nk'aho baraye bayamwibye nanone. Ni ibyo. Uzi ko ari kera bamwibye, aribwo bamwibye maze nk'umwaka ngeze inaha. Ibaze. Rero asubiramo inkuru nk'aho bayamujyanye rwose ako kanya. Ni inoti bamwibye. Yaba baramusikaminze ngo ashaka kujya muri Canada miliyoni 5. Sharifu ati ndabiyamye sindi impuguke. Noneho ahantu ajya anyemereza ngo uzaza mu rubanza, umva se, uzaza mu rubanza, uzaza mu rubanza. Ako se. Rero agendana ibipapuro wagira ngo aburanisha Mugesera, ahorana envelope mu ntoki. Ameze nka Bizimana Nero. Abantu basikaminze kujya hanze ni benshi pe, nashaka ziterekera. Bizimana Nero ninde umuzi? Rero ntabwo muzi. Guys, munkubitire ako kantu kugira ngo tugire live ifite stability. Ako kantu mugakubite, ako kantu mugakubite, tugire live ifite stability. Ni coin rimwe. Ni coin rimwe. Guys, ako kantu mugakubite kugira ngo tugire live ifite stability. Bizimana Nero agendana impapuro akakubwira ngo arimo gutegura umukino ngo wa Mazembe ngo na Vita Club ngo i Kigali. Reka reka. Ariko none Kuri anniversaire ye yari yahimbye n'indirimbo ngo ndazitumira sha, ngo zirakinira hano. Afite impapuro yerekana n'uburyo ngo abantu bazinjira, ashyiraho n'ibiciro. Na Patos niko ameze. Yataye igikapu kera. Buriya yarasoze. Patos ugira ngo Ese ubu ngubu ekipe nka Mazembe iracyari mu makipe 10 muri Afurika ra? Irimo, ntabwo yabura, nubwo itameze nka kera, ariko irimo irakomeye. Yarakennye. Umukire yayikuyeho ibiganza kubera biri. Noneho hano hari umuntu wiyise ngo gukena n'ejo. Aka kazina karambabaje cyane. Ni ukuvuga ngo ejo ushobora kubyuka mu gitondo ugasanga byarangiye. Dedafa yaje azanye bya bintuza bye bari banamwishe. Bya bintu byo kuvuga ngo by'imiziki. Yo, wabyumvise, abahungu baravuga ngo maze mbe ntikirimo. Erega iyo umaze gukena, Tayifa, iyo umaze gukena ibintu byose biba byarangiye. Buri ubukene ni bubi cyane, ngo ntikirimo. Cyakoze ikintu nabonye gikenesha ni icyambi. Gukena. Hari umutipe nawe w'Igikondo yigeze gukora accident y'imodoka, acika ukuguru, bamukubita imari miliyoni 40, akajya yirira. Noneho hari amafaranga ya insurance ntabwo yaguha imbumbe. Ni gake gake. Gake gake akajya bamuha akinywera byera. Oya, basigaye akigendera. bayatanga ariko. Mbere ntabwo batangaga imbumbe, akigira mu biremwa arayarya. Mutapinge tuzamure iriya mibare wanyu. Arayarya, arayamara, ahita asara. Mutapinge tuzamure imibare, guys, mutapinge tuzamure imibare kugira ngo tugire live ifite stability. Guys, mutapinge.